ni kenshi na kenshi rero tujya tubagezaho ibiganiro by'imiti, kwivura, ibiganiro by'urukundo cyangwa se ubusobanuro bw'inzozi tujya turota, yewe tukabahereza n'ubugenama ku bindi bibazo muba mufite mu buryo bwo kubaka imiryango cyangwa se no kurushaho kugubwa neza muri ubu buzima tubamo bwa buri munsi. Uyu munsi rero nabateguriye uburyo tungurusumu n'indimu ubasha kubikoresha noneho ukabasha kwivura izi ndwara ushobora kwisangaho ufite imwe muri zo ngiye kukubwira kuri uru rutonde. Hari kuba rero ushobora gusanga wihagarika ukaribwa. Iyo wowe wihagarika ukaribwa burya haba hari ikibazo umurwaye ndetse binarababaza. Icya kabiri rero hari uburyo tungurusumu itunganyamo amaraso iyo ufite nk'amaraso adakora neza, nk'uko twabisobanuye muri ya video twabagejejeho y'uburyo ushobora gukoresha rirabumba noneho ubundi amaraso yawe nayo akabasha kugenda neza. Ikindi kandi tungurusumu ikiza inkorora. Uzarebe iyo urwaye inkorora udashobora guhumeka, wowe ugafata iyi tungurusumu ukayivanga na irandimu ukurikije ibipimo turaza kukubwira uburyo ubikora n'iminsi ubikoramo rwose ubasha gukira. Ivura impyiko nanone ku muntu ufite impyiko zidakora neza, nawe rwose akoresheje uyu muti arakira. Ikindi kandi abantu barwara uriya mutwe, umutwe udakunda gukira ugasanga ukurira uruhande rumwe cyangwa se urakurya rwose bya hato na hato, hari indwara zo guhorana ibicurane ugasanga umuntu ahumeka nabi kandi rwose nta kazi yakoze cyangwa se atahinduye ikirere ngo ave mu karere ajye mu kandi, ugasanga we arimo arwaye ibicurane cyangwa se arimo guhumeka nabi ku buryo bukabije. Nukoresha iyi tungurusumu ugakoresha indimu mu gihe gitoya rwose uzaba uri guhumeka neza nta kibazo, utari kuvugira iyo ngiyo kure. Kubera ko tungurusumu ubundi n'indimu twasanze, indimu igenda ikazibura iramiyobora mumekero, iramijyana ijyana umwuka noneho bityo ukabasha guhumeka neza. Hari indwara rero yo kugira ubwoba cyane. Iyo umaze kunywa kiriya kinyobwa kirimo tungurusumu n'indimu, iyo ufite ubwoba muri wowe burashira. Aho hari ikiganiro twakoze kijyaniranye n'ubwoba kandi tubona ko ubwoba ari umudayimoni. Buryo ubwoba ni umudayimoni uba muri wowe ugutera kudakora ikintu, kutirekura, ugahora wumva umeze nk'ufashwe n'ikintu utazi. Kandi ikindi tukabihuza n'ikiganiro twakoze cy'indimu, hari uburyo hari ikiganiro twakoze kigaragaza ko indimu iyo uyikoresheje indimu yirukana imyuka mibi. Mujye mukurikira ibiganiro dukora kandi mubirebe mubirangize. Kandi ibi bintu urumva ni ibintu bifitanye isano, ni ibintu bifitanye isano niba twarasanze ko ubwoba ari umudayimoni. Hari uburyo nabisobanuyemo, uzagenda urebe kiriya kiganiro cy'ubwoba, igitera ubwoba cyangwa se n'uburyo ushobora kwivura ubwoba uramutse ufite ubwoba, aho tubona ko ari ijwi rikubwira ngo iki kintu ntugikore, ntugikore uramwara, ntugikora nturagishobora. Yewe tunabona ko hari abantu basubijwe inyuma cyangwa se baheze mu bukene bitewe n'ikibazo cyo kugira ubwoba bwo kudakora. Akavuga ati se biriya nimbikora baragira ngo iki? Aho usanga umuntu afite impano, ugasanga ufite n'amafaranga, ariko ufite ubwoba bwo gushora, uvuga ngo sinabishobora, ntabwo nabikora nk'uriya, ntabwo nize, ukagira ubwoba bwo gutinya kuvugira mu ruhame, kuyobora abantu. Uwo rero ni umudayimoni uba ukubuza
kuvuga ukubuza gusohora impano yawe kuyishyira hanze noneho rero wabihuza nanone n'uburyo twasobanuyemo indimu uburyo indimu yirukana imyuka mibi uburyo indimu yikoreshamo abadayimoni bagahunga kandi tubona ko indimu ifitemo aside ari aside yirukana ndetse igatwika zirambaraga z'abadayimoni noneho rero tukabihuza n'iki kiganiro cyo kuvuga ngo wowe rero ufite ikibazo cy'uburwayi bw'ubwoba kugira ubwoba ukoresha iyi ndimu ugakoresha na tungurusumu maze ubwoba bukagenda hari n'ikindi kiganiro twabakoreye cy'uburyo wowe ujya wisuzuma niba wararozwe ukamenya umuntu ukuroga ukoresheje iyi tungurusumu Imana yaremye ibimera aha mujye muyiha icyubahiro ndetse muyishime ndetse munayihimbaze ibintu byose ngo inzira zose zigera i Roma biragaruka bikagira ute bigahura ku biganiro bitatu twe dusanga twagiye dukora buri kiganiro tukakivugaho ariko dusanze ko bifitanye isano ku wundi murimo cyangwa se ku kandi kazi aho iyo dukoresheje iyi ndimu tugakoresha tungurusumu ikibazo cy'ubwoba nacyo gishira rero tukabona ko ari umudayimoni utera ubwoba noneho kandi ukaba ushobora kuba ari uburyo urogwamo noneho ukamenya uwakuroze ikiganiro twakoze cya tungurusumu uburyo wisuzuma ukoresheje tungurusumu noneho wowe ukamenya umwanzi wawe ukamenya umuntu ukuroga ibyo ngibyo bikora nijoro noneho ukabikora ugiye kuryama warangiza ukirinda kuba hari umuntu wavugana nawe aho ufata iriya tungurusumu noneho ukabasha kuyihekenya wamara kuyihekenya ntihagire undi muntu uri bwavugane nawe ubundi noneho wowe ukaryama ugasinzira maze ugatungurwa no kurota kubona umuntu ukuroga aza mugirana ikiganiro yewe hari n'uwaduhaye ubuhamya tubwira yuko we biriya bintu yarabikoze arangije aramubona anaramutembeza amwereka amujyana aho ibintu yamurogeye biri amubwira n'impamvu yamuroze ko atamushaka ko adashaka kwabaho bitewe n'iterambere afite nimujya mureba ibiganiro byacu rero mujye murabikurikira kandi munabisubiremo mu busesengure ndetse munabirangize rero ahangaha tubona ko iyo ukoresheje tungurusumu ugakoresha n'indimu ikibazo cy'ubwoba kirashira hari kwihagarika noneho ugasanga nanone ntabwo inkari wihagarika ziri gushirayo ugasanga umeze nk'urwaye diyabete burya ni ukuvuga ngo urwungano rw'inkari hari uburyo ruteyemo iyo utabashije kuba maso ngo ujye uranywa amazi ujye urakoresha indimu na tungurusumu ugasanga wenda ruraparutse ku buryo ku munsi ushobora kujya kwihagarika bya hato na hato ndetse bikaba byanagukururira no kurwara diyabete weho rero nukoresha iyi ndimu nukoresha iriya tungurusumu uzongera usubire kuri gahunda uzongera iriya mikaya yongere yisubiranye ibyo urajya kwihagarika ubashe no gutegeka rura rwungano igihe ushakira kujya kwihagarika aba ari cyo ubwiraho iyo kurwara umuriro wo mu nda hari uburyo usanga umuntu afite umuriro wo mu nda akokerwa ugasanga harimo rwose kujya mbega ugasanga nta mahoro ufite mu nda iyi tungurusumu n'irandimu irabivura turaza kubabwira uko ubifata ukabivangira ukabikoresha ku gipimo ku minsi runaka rwose ugasanga ikibazo ufite cyakemutse rero duhamagare ku nimero zacu 0788 2057 577 njye bazatoa TV ubakorera ibiganiro by'ubuvuzi nkabagezaho imiti ya buri munsi ku bantu baba bafite ibibazo by'uburwayi ni ukunyandikira kuri WhatsApp 0788 2057 577 cyangwa se ukampamagara ukangezaho igitekerezo cyawe turagufasha rwose.
hari ubwo noneho nabwo ushobora gusanga ujya ibiryo ariko ugasanga ntabwo uryoherwa, ntabwo uryohe ufite niyo washyiramo umunyu mwinshi, ariko ugasanga rwose navuga ngo organe cyangwa se igice gishinzwe kugaburira ubwonko noneho ukaryoherwa ifunguro wariye ukumva riryoshye kirwaye cyarangiritse, ibintu byose uriye ugasanga bimeze kimwe. Ahangaha nukoresha uyu muti uzabasha kukuvura, ujye wumva uburyohe, ujye wumva uburyo ikintu gishariyemo rwose iyi ndwara urwaye ikire. Izi ndwara rero nizo tubashije kubabwira, ariko nukoresha uyu muti hari ibintu byinshi cyane uzabasha gukira. Ikindi niba wowe nyine wumva wisanga ufite intege nkeya, nujya ufata iki kinyobwa, nujya ubigenza gutya, mu minsi mike uzajya usanga rwose ufite imbaraga, ufite amashagaga yo gukora, ufite kuraje. Rero fata indimu ebyiri nini, indimu ebyiri nini. Ubwo nusanga nyine ari indimu ntoya uzafata eshatu, ariko ntabwo ari indimu ntoya, ni indimu nini rwose, kandi niyo wanazirenza nta kibazo. Ufata indimu ebyiri nini cyangwa se eshatu zigereranyije, nurangiza ufate uduheke icumi cyangwa se cumi na dutanu twa tungurusumu, nurangiza uzadutonora neza byumvikane udukorere isuku. Ufate igice cy'amazi litiro, ubwo ni ukuvuga ngo ni litiro uzafata ukagaba kabiri. Nurangiza wowe rero uzafata utwo duheke uduhondahonde, nurangiza udushyire muri ya mazi, nurangiza ufate za ndimu uzikate uzikamurire muri ya mazi, urumva ko umuti wawe uzaba uhamye. Uburyo bwo kunywa rero ni ukuvuga ngo wowe uzajya ufata ibiyiko bibiri mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Umuti noneho wakoze nushira wongere ukore uwundi kugeza igihe uburwayi ufite cyangwa se ikibazo ufite kizakemukira, ariko utangira kubona impinduka ku minsi itatu cyangwa se itanu cyangwa irindwi cyangwa kugeza ku icumi bitewe n'uburwayi twavuze muri ubu ngubu. Urugero nk'umuntu urwaye inkorora iminsi itatu, iminsi ibiri aba yatangiye gukira, aba yatangiye kubona igisubizo, kwihagarika nabi nk'uko twabivuze cyangwa se ibicurane. Uburwayi nyine ubungubu buri kumva buba bumeze nk'ubworoheje, utangira kubona impinduka mu minsi ibiri itatu, noneho uko ugenda ukoresha umuti niko ugenda wumva ukira. Ahangaha rero tungurusumu ni umuti ukomeye, ni umuti ukora ku myuka mibi, ukirukana ya myuka bajya baduterereza. Ikindi indimu nayo nuko nguko bitewe n'uburyo wafashe kimwe ukagikoresha mo. Turabakunda cyane rero, tubakorera ibiganiro umunsi ku munsi. Niba ufite ikibazo kindi ushobora kutwandikira cyangwa ukaduhamagara kwa ziriya nimero, noneho tukakugezaho umuti ubasha kuba wakoresha kwivura. Murakoze, tubifurije ibihe byiza n'ubuzima bwiza.